Ibihe byiza aho usanzwe kuri uru rubuga rwa Digital Wizard School, ndetse nawe uhageze bwa mbere ukaba utarakanda kuri subscribe, nkaba ngusaba gukanda hariya handitse subscribe ukora no kukazogera, kugira ngo ibiganiro by'ubutaha uzajye ubibona mu ba mbere, kugira ngo utazajya ucikanwa n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Iyi Digital Wizard School ni channel nk'uko mubibona. Digital Wizard School is a source of skills, cyangwa se ni isoko y'ubumenyi, aho twigisha amasomo agiye atandukanye mu ikoranabuhanga, ibijyanye n'uburyo ushobora kubyaza umusaruro telefone yawe, ndetse n'ibindi byinshi byiza bigiye bitandukanye tugenda tubigisha. Ntago benshi muri iyi minsi barimo baragenda bashaka inkuru za STT, za online business, ibi byose tubibagezaho, ariko ntago aricyo channel yacu igamije gusa, kuko igamije no kukwigisha amasomo agiye atandukanye. Wowe icyo usabwa ni ukureba ko wakanze subscribe, hanyuma ukajya ubana natwe tukigana hamwe. Ahangaha uzakura ubumenyi bugiye butandukanye, yaba ari wowe ukora mu bijyanye na graphic design, video editing, ndetse na technology. Ahangaha uzasangamo amasomo agiye atandukanye ya Photoshop. Ku bakoresha Photoshop murabizi, abakoresha CapCut harimo amasomo yayo cyangwa se tutorials, abakoresha After Effects, abakoresha amaplikasiyo ya design cyangwa video editing, ariko amaplikasiyo muri telefone. Ahangaha harimo amasomo ajyanye nabyo ku bantu nanone kandi mushaka kumenya ikoranabuhanga rigezweho rya AI cyangwa se artificial intelligence. Ahangaha nabyo birimo, muzajya mugenda mubyiga. Bijyanye na technology nabyo birimo. Si ibyo gusa kandi tubafitiye n'amasomo ya cryptocurrency, mining, n'ibindi byinshi byiza muzasanga ku rubuga rwacu. Rero uyu munsi nta kindi tugiye kurebera hamwe cyangwa se ngiye kubereka, hari benshi bajya bambaza uburyo wabikura amafaranga muri Metapop. Ushize nabakoreye video y'uburyo ushobora gucreatinga account muri Metapop. Kuri ubu ngubu rero abenshi bagenda bambaza se ubundi nituminga amacoins cyangwa se tukamininga muri iyi Metapop, ubundi tuzagaruzayo cyangwa se tuzahembwa gute? Nk'uko mubizi mining nyinshi uramininga, nk'abagiye bamininga Pi murabizi, benshi batangiza 2016 kugeza na n'uyu munsi bakimininga, kandi nkeka ko nta wagiye mininga ahembwa. Ariko Metapop ni mining ukora unahembwa, mining ukora uhembwa iyo wujuje amacoins cyangwa MPC coins 500 uba wemerewe gukora noneho task cyangwa se mining ukora buri munsi, uba winjiza 0.1 cy'ama USDT bigeze muri MPC 500. Murabona ko ngiye hano yari kuri MPC 146. Nk'abo twatangiranye video z'ubwashize nari ndi mu ma MPC za 30 gutyo, ariko murabona ko MPC zigenda zizamuka. Kandi wowe nkwibutsa ko niba ukereye account muri Metapop, nyamuneka ihutire kukurikirana iyi mining, kuko niba ukererewe gatoya ukamara umunsi utakureminze ziriya MPC, account yawe bagira suspended. Nk'uko muri kubibona aho ngaho, harimo abantu bagiye bagira suspended bitewe n'uko bagiye babica amazi. Ahangaha uba wemerewe kumininga buri saha, ukamininga amacoins, ugacreaminga coins buri saha, ariko byibuze wakabaye ucreaminga nka
nka kabiri ku munsi. Ntibagirwe gukureminga kugira ngo account yawe itazaba suspended. Nk'uko nagiye mbibereka muri video z'ubushize, naberetse uburyo wa creating account, uburyo wakoresha amadata block uyatanga cyangwa se uyakira, aho wayakura. Nababwiye ko wayakura muri groupe ya Telegram. Benshi batabonye iyo video narayikoze mbere, ku buryo wafungura account, uburyo watanga ama gift box ku bantu bakwinjiriyeho, bityo bigatuma ubasha kuzamura speed cyangwa se umuvuduko wa MPC coins winjiza mu isaha. Aho ngaho kuri my soul that aha ngaho wenda icyo rero uyu munsi tugiye kurebera hamwe. Benshi bambajije uburyo ushobora kubikura aya makoini, baravuga ati se ntago byaba bigoye. Aha oya, icya mbere cyo ntago ushobora kubikura aya makoini mu gihe utaruzuza ama MPC 500. Icyo gihe hanura mayininga ku muntu uri munsi ya 500, akoresha ibishoboka byose agere muri 500 ndetse abashe no kwarenza. Tujye kurebera hamwe ibisabwa kugira ngo wemererwe kujya noneho umayininga unahembwa. Aha, uko bamwe bajye babimbaza rero sasa uko wenda wabikura anga muri Metapop. Icyo bishatse kuvuga, niba wujuje Metapop 500 nk'uko nabibabwiye, buri munsi winjiza ama USDT 0.1. Niba wujuje Metapop 1,500 buri munsi winjiza 0.9. Uramayininga buri munsi ariko kuri hariya nyina kuri USDT ukinjiza 0.9. Niba ufite Metapop cyangwa MPC coins 3,000 buri munsi winjiza ama USDT 3. Niba ufite MPC coins 5,000 buri munsi uba winjiza ama USDT 10. Umve ngo MPC 5,000 ni nkeya, kuko kuzimayininga bisaba ngo ube wakurikiranye ube wakurikiranye cyane, ntihagire umunsi ugucika utamayininze. Nkwibutsa ko iyo ugejeje muri MPC 25 utaraclaiming account yawe, bayigira suspended bakagufata nk'uri robot. Ikindi nibutsa abantu batari gukora KYC cyangwa se account verification, icyo ukora nta kindi, uraza ahangaha urabona aka icon kegeranye na setting, ukagakoraho. Wamara kugakoraho ahangaha bahita bakubwira ku verifying, ngewe urabona ko already certified. Ahangaha handitse detailed abari verify. Ahangaha rero sasa niho ngiye kubereka uburyo wabikura iyo umaze kugeza muma hano minimum withdraw. Hano bakwereka minimum ugomba kubikura mu USDT. Hano bakakwereka daily reward bitewe na nizo ufite. Daily reward zishoboye kuba 0.1 za USDT, 0.9 USDT 1 cyangwa USDT 10 bitewe n'ama MPC coins ufite, nkuko nabiberetse hariya. Kandi ukeneye link yo kwinjirira cyangwa gufungura account muri Metapop, arebe muri description cyangwa se muri comment ya mbere, ndaba napininze, arasangaho link yo kwinjirira, wasangaho link yo gukura application, asangeho na link yo kwinjira muri group. Kwibutsa, niba umaze gufungura account muri Metapop, umaze gufungura account muri Metapop, ibuka kureba muri description code nasizeho iriho ama gift box, wanze uyuze muri use data box.
kugira ngo account yawe itangire gukora, utangire kumayininga. Niba ibyo ngibyo utabikoze, narabisobanuye muri video zagiye zitambuka, niba ibyo ngibyo utabikoze account yawe iba suspended, ukaba account yawe bayigira suspended, bakagufata nkaho uri robot, ntiwongere kwemererwa kumayininga muri Meetupop. Kandi nkwibutsa ko iyi ni mining nziza cyane, mining uzakora unahembwa, bari mining nziza cyane. Rero icyo ukwiye gukora ni ugukurikirana iyi mining. Reka turebere hamwe rero uburyo ushobora kubikura mu gihe ufiteho ama USDT, uburyo ushobora kuyabikura. Ahangaha nta kindi ukora, uza hano kuri withdraw ukahemeza. Iyo umaze kuhemeza, uhitamo chain yo baba bayiguye cyangwa se network, Neutron muri Binance murabizi irimo. Utabizi ubwo ngubwo arajya gushakisha amakuru kuri uburyo wabona wallet address ya USDT ahajya hariya muri Binance. Wenda nzabakorera video y'uburyo ushobora kubonamo iyi address. Iyo urangije then anga uraza ukayipestingamo. Iyo umaze kuyipestingamo nta kindi cyangwa se rekanze reka tujye muri Binance nze mbibereke uburyo iyi address wayibona, hanyuma ukaba wabikura. Niba Binance yawe imeze gutya, niba ukoresha iyi ni pro, ni mode ya pro, ushobora kuba ukoresha warayishyize muri lite, ubwo urayihindura ukayuza hano muri pro mode, then ukaza hano wallet, aha ukaza kuri deposit, uza hano wallet ukaza hano deposit, ukaza hari handitse USDT, cyangwa se iyo usanze itarimo uraza hano hejuru ukandika USDT USDT kugira ngo ubone iriya wallet USDT Tether US, ukaza ukayemezaho. Hariya murabona ko network batweretse ni Tron TRC20. Uraza ukayemeza apana BNB Smart Chain, ni hariya ni Tron batubwiye, uhituza ukemeza ahangaha then deposit address. Anga na uhituza ugakopayinga i address, ukayikopayinga gutya, hanyuma ukagaruka muri Meetupop yawe, please enter your withdraw address, ukaza ukayipestinga ahangaha then ukaza ugashyiramo amafaranga bitewe nayo ayo ufite kuri account yawe. The amount that can be withdrawn today, hano barakubwira amadorari uba ugomba kubikura ku munsi ni amadorari cyangwa se nama USDT 11.5. 11.5 niba wenda ariyo ugiye kubikura, 11. Service charge aba ari 2.32 cyangwa se 2.32 niyo bacajinga. Iyo bimeze gutya ubwo baba bakwereka ngo received quantity cyangwa se yuzakira na amadorari 8.68. After currency withdraw application initiated, staff will process it with 1-3 working day and then arrive at the account. Aha no kuvuga ngo amafaranga yawe cyangwa se aya wabikuje akugeraho akugeraho mu munsi hagati y'umunsi umwe n'iminsi itatu, nibwo abageze kuri account yawe, then warangiza ugakora hano handitse withdraw, ugategereza amafaranga yawe tayari ahita kugeraho directly. Ndagushimiye rero wowe wabanye nanjye muri iyi video, kandi ngusaba ngushishikariza nyamuneka gukanda subscribe, gusharing iyi video ukayisangiza abandi, hanyuma ukajya utanga igitekerezo cyawe uko wumva twagukorera ibiganiro bigiye bitandukanye.
mu byo wifuza ko twazabagezaho mu biganiro by'ubutaha, tukaba twabikugezaho, ugatanga igitekerezo ndetse ugakunda iyi video, kanda rero kuri like kugira ngo natwe bidutere motivation zo kuzabakorera ibindi biganiro by'ubutaha. Rero sasa nkaba ngushimira wowe wabanye nanjye, nkwifuriza no kugira ibihe byiza, udasiba kutwereka ko udukurikira umunsi ku munsi. Ciao ciao, Imana ibarinde kandi ibahe imigisha.